abadukurikire kuri Maisha Entertainment iki kintu bakimenye. Yego. Umuntu witwa Scovy. Umuntu witwa Bruce Melody. Mugiye mutaricara ngo musabe imbabazi umuntu witwa Yago. Iyi ni muvumo wa Yago n'aba Big Energy n'abandi bantu bose bakunda Yago. Uyu ni umuvumo wa Yago uri kugenda ukurikirana Scovy. Ubundi kugira ngo inkuru ibe iri balance ari nacyo kintu nakubyiye cyabuze muri showbiz nyarwanda dore ko abanyamakuru bose bigize nkafata ku mavuto basigaye bakora inkuru z'iruhande rumwe nemera katolike nemera islam nemera adventist nemera adeperi na eperi cyangwa se aya madini akubiye muri protest aya madini yandi yose aza ku ruhande yego ntagize iryo ntungurutoki abenshi ni nka business ahubwo nago nzi nimba leta yaba yarabahaye tine namba ngo basore rugagera avuze ati Scovy unsaba imbabazi Scovy age nakugira inama nubwo wanze kuzisaba Yago Bishop rugagye musaba imbabazi uba butazisabye Yago n'aba Big Energy afite kurubangana oya nta kibazo uriya Yago n'umwana mwiza ushobora kukubwira ngo zinsabe ntuzi musabe akanaheza ese uziko muri aya madini abakristo benshi barokiritwa Yego. Babakobwa baba basirimba neza n'abasore. Warubizi ko barokiritwa? Oya nibyo barabara batwara. Ndakumenyesha ko abantu benshi ibi bintu babijemo nk'akazi, ibi bintu nta n'umuhamagaro wabyo bafite. Bacurangaye. N'ikimenyimenye mu nsengero nyinshi. Iyo umwanya wo gusirimba no kujya gute bivuye wajye ho umwanya w'ijambo ry'Imana. Nusanga umucuranza atari hanze cyangwa atagiye, uzantera amabuye. Ikindi, bano basore baba bitarutsatarutsa kuruhimbi na hehe bikaraga bazi gusirimba neza bameze nk'utu n'udutambaro bihanagura ibyunzwe n'iki abenshi bari aba barafashe kare kiritomo bano bakobwa bamajwi meza abenshi baba barafashe kare kiritomo ndi ku ruhande rushyigikira leta bivuga ngo hasigara insengero nkeya zifite umumaro ampana ibintu byo kuvuga ngo akabari gahombye hano nimba akakabari gahombye kajyamo rusengero undagahitaza bagakuramo icyumba bagashyiramo urusengero bakuyemo icyumba bagashyiramo intebe bakakagira akagaridiye ni kabana ko ari byo byagirira umumara igihugu n'abanyarwanda tukava muri ibi bintu abazungu bashe bakadushyiramo bakatwubakira insengero nyinshi biwabo bakiyubakira inganda ariko ibaze mu Rwanda hari inganda zingana n'insengero ubuse hari umushomeri wakongera kuba Kigali ntekereza ko na Scovy iyi nkuru yakoze kuri pasiteri Rugagi cyangwa se Bishop Rugagi bishoboke ko ari abapasiteri bamuhaye amakuru cyangwa se ari abandi bantu bamuhaye amakuru ntago nabihamya sinari mpari bayamuha ibyo ndabyanariza nkurikije inkuru ya Scovy nk'umunyamakuru w'umusiniya wakoze inkuru ituzuye sibyo biragaragara ko hari abantu bashobora kuba baragiriye Rugagi bagashaka guca kuri Scovy nka brandi nini izavuga ibintu bigatuma Rugagi abantu bamuvaho bakavuga bati adukorere iriya nkuru Yes, once again ikonjele mbasuzi ndetse mbifurize gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mabwira ngo turabakunda kandi tubahoza ku mutima kandi suzana bari mu Rwanda suzana bari hanze y'u Rwanda suza abantu bari mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda aho mbavuza abantu bari muri Uganda u Burundi Kenya ndetse na Tanzania ndetse tutibagiwe na Republika ya Demokarasi ya Kongo tutibagiwe n'abantu bari hakurya y'amashyanga se bari muri diaspora tubabwira ngo nabo turabakunda cyane yitwa Muhire Jason yimakomeje kujya mubana n'imugano bitandukanye ubabwira ngo mukomeze mutukwere ku rukundo cyangwa se mukomeze mushyireho commentaire mutubwire ko ibiganiro byacu mu byakiye cyangwa se ibiganiro byacu cyo twahonyamo kugira ngo bikomeze biba ryohere imbere yacu kuri kamera ndi kumwe n'umutumirwa mushyashya kuri Maisha Entertainment aho ushaka kugira ngo atangire atukwibwira uraho neza muraho neza yes naye nange mvuga ngo tangira twibwe bako uracyari mushyashya abana okay amazina yanjye nitwa Gen Promoter ninjye senior presenter City Boy Prayer ninjye captain the android
Ah, nongo. Atko tubona mwaradukuye. Oya ntaga ari byo kuvuga ngo ko numva ari 5G none wakaga. Aga ari 4G. Oya ariko nyene nimba wabyumvise. Ni senior gen promoter Mr. Presenter City Boy Prayer Captain de Android. Eh ubwo rero urumva nje nda Android ubakakanya ndi version nshasha. Ubu harya Android ni 14. Ubu yagize yasotse I think iko ari nko mu kwa gatano. Abatangiye kuzirirwa nabo barahari nabo. Warumise neza? Ah ndashima Imana. Meze fresh kabisa. Yego uyu munsi uragutumye kugira ngo tujye tuganira cyangwa abantu nyeka ko bazana kubona hano kenshi kubitewe n'ibigano cyangwa se bitewe na analyse uzagenda ukora mu bigano bitandukanye bitewe na sagazi bazihari. Cyane ko abantu bakeneye no kugira ngo abantu bahure n'abantu b'inguke cyangwa se abantu bashaka kuba banaliza mu kintu mu buryo umwe cyangwa ubundi atagezaho umuntu abogamira cyangwa se atagezaho umuntu wenda atsikamira cyane ako kantu nakitseho ko ari indwara byabaye nka virus muri iki gisata cy'imyidagaduro mu Rwanda aho usanga inkuru zose zirimo gukanda ku muntu ewana usanga ari ahantu niza nkuru zitari balance ni ahantu umuntu aza akifatira ku gahanga umuntu ibyo twese ibyo dukora nukuza tugasesengura ikintu uko kiri nukuza tukavuga makuru uko twayataye yose yego tukabumura rwose tukamena umukeri hasi aka kanya sagi hari cyangwa se icyo nakwita ngo kiri guca ibintu kuri zimuga nkoranyambaga dukoresha cyangwa se na ukoresha hariho saga yuwitwa Mutesi Kovi uhagarariye ikinyamakuru cy'itwa Rwagasabo ayo mama Rwagasabo mama Rwagasabo ndetse akazaho na bishop cyangwa se Rugagi Innosa aho bari gupfa bimwe mu bitungo cyangwa se bari gupfa ibintu bitandukanye nanjye ubwanjye hari giye kubisobanura bingora atugendera muri imodoka nziza ati kucyo tuba ku rusengero inkuru wayumvishe gute nawe nabonye afite imodoka nziza ariko ese so sifite amapinani yari shaka gusanga wende ubufasha cyangwa se ubushobozi bwazo bitandukanye wa mugani wawe ariko byose ari amapinani yego nagwa nyimvura igwa ngo unyagirwe undi sanyagirwe yego. Okay, muhire rero urakoze. Ibyo bintu kubivuze koko iyo saga niyo iri trend navuga wakakanya mu gihugu mu myidagaduro yo mu Rwanda ni Bishop Rugagi ni Mutesi Kovi ya mama Rwagasabo. Yego. Wa mugani waba abanyamakuru bati ruragiretse hagati ya Bishop na Kovi. Yego. Ibi bintu rero mbere yuko twinjira mu bintu by'Imana buriya muhire dore iyi si turimo cyangwa si Kigali turimo iragoye tujye tubanza tuniyeze. Tunahamagara umwuka wera abane natwe. Cha, ahubwo namanuke cyane. Mbere yuko twinjira muri ibi bintu rero. Ndagira ngo urebe isomo riboneka muri Bibiliya ahantu bita mu gitabo cy'Abaroma. Mu gitabo cy'Abaroma kanze ndebe gatoya ewana injiramo urebe gato rwose nta kibazo kuko ibi bintu by'abakozi b'Imana rurageretse wa mugani ewana cyane ko witwa Gahongayire banza umbwire uwo mugani inkuru na Abaroma igitabo cy'Abaroma ibice 32 yego urebe umurongo wa mbere hari umutwe w'amagambo uvuga ngo imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo kandebera ndebera hagere rwose buriya ibintu by'abakozi b'Imana umuntu bagomba kubigendamo gake ariko rero buriya iyi buriya ikintu kitwa kuraho muri Bibiliya buriya kenshi bari habamo baroma ba mbere akabona baroma harya ba kabiri abantu ni abambere kanze mbanze nitegereze ndebemo rebamo Abaroma igice cya mbere umurongo wa 32 umurongo wa mbere yego nimba wahageze turi kubona ahantu hari umutwe w'amagambo uvuga ngo imirimo connection zikunda kuko ndi gukora kuri internet katurebera. Okay, nta kibazo reka mbi. Ni uvuga se ngo nubwo bamenye iteka ry'Imana. Wenda n'abadukurikiye baraza kuwashaka basoma, sibyo? Haba umutwe w'amagambo ugira uti imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo. Yego. Impamvu dutangiye tuvuga imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo, nuko uyu nguyu tugiye kuganira kuri Bishop. Bishop buriya ni umuntu ukomeye cyane, sibyo? Rwose atanatureba ijisho ribi, kubera ko Bibiliya ivuga ko ikiboshye mu isi.
kiba kiboshye no mwijuru ikibohowe mwisi no mwijuru kiba kibohowe buriya bishop ni umuntu ufite ubushobozi bwo kugusengera urwaye ugakira ni umuntu ufite ubushobozi bwo kukuvuma kubw'ikikorwa kibi wakoze haba icyo wakoreye itorero cyangwa icyo wakoreye ikiremwa muntu uwo muvumu kagukurikira yego niyo mpamvu rero mvuze ngo tubanze duce gato mu ijambo ry'Imana hari amagambo agira ati nuko rero bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera kandi bishimwa n'Uwiteka yego ariko ariko bibi bitambo bizima byera kandi bishimwa n'Uwiteka sibyo aho ngaho ikintu munsi yawo harandi magambo avuga ngo ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye mbega bivuze ngo mu byo dukora byose tubanze twitange urumva twiyegurira Imana naka kanya rero nchatse kugira ngo tubanze twiyeze gato twiyegurira Imana kugira ngo nabakozi b'Imana batatureba ijisho ribi hanyuma ubundi twinjire mu mwandiko umuntu witwa Rugagi na Scovia inkuru yabo ngira ngo warabikurikiranye ubundi iyi nkuru itangira nje mbona ko umuntu witwa Scovia ari we washotoye Bishop Rugagi nkuko gushotora Bishop Rugagi ni inkuru yamukozeho kubijyanye n'insengero asobanura uburyo urusengero rwa Rugagi rwafunzwe kandi akavuga yuko Rugagi afite imodoka ihenze ubundi wowe bira bintu kibibona nta kintu wumvisemo ngiye ku giti cyanjye ndabivuga mu buryo nk'abubiri cyangwa se bumwe cyambere cyo numvishe ko nubwa mbere nari numvishe umuntu witwa Scovia avuga ku bantu b'abanyamadiri cyangwa se ku bantu nk'abari yenyine bafite isengero bashumbye iki kintu cyambere cya kabiri gisa nk'aho cyananangaje nukumva umuntu ashaka kwinjira muri private life y'umuntu kandi nta kintu cyangwa se namakuru ahagije kiri kuri ibyo rero reka mbanze na naho babwira iki kintu n'abadukurikire kuri Maisha Entertainment iki kintu bakimenye yego umuntu witwa Scovia umuntu witwa Bruce Melody mugiye mutaricara ngo musabe imbabazi umuntu witwa Yago iyi ni umuvumo wa Yago n'aba Big Energy n'abandi bantu bose bakunda Yago uyu ni umuvumo wa Yago uri kugenda ukurikira na Scovia nyuma yuko Scovia ashi akitereka mu nkuru za politike mu nkuru z'ibintu bigendanye n'ubutabera niki tukamukunda tukamwemera nta muntu utazi ubuhanga bwa Scovia ariko aka kanya Scovia ibi bintu atangiye kwijandikamo urabona ko harimo gutandukira agatangira kwijandika noneho mu bintu by'abakozi b'Imana Francisco Scovia mbanze nkwibutse iki kintu twabonye umuntu witwa Dorimbogo yego yijandika ku bintu by'abakozi b'Imana bamubwira ntiyumve bamubwira bati wagenze gake Dorimbogo aranga yigira rutare Imana imuhi biruhuko bidashira akire mu bayo ariko mwarabibonye buriye umuntu witwa umukozi w'Imana umuntu wasizwe amavuta ni kitonderwa icyo kintu tujye tugenda gakeye yego hanyuma rero tuve kuri ibyo bya Scovia na Yago na Bruce Melody nari nshatse kukwereka ko wibuka abantu bose Yago yagiye avuga ngo bazansaba imbabazi ibibazo byagiye bibabaho urebe murungi sabe urebe Bruce Melody agasaro Diane yongeye yagarutse yagarutse noneho yaje ari simusiga sibyo yego ibyo byose ni ingaruka z'icyaha cyangwa se ni ingaruka z'ubugome abanyarwanda baba mu myidagaduro bakoreye uwitwa Yago ari naho yiyamye Scovia amubwiye ati Scovia nawe hari amakosa ukora noneho njye w'ikintu nshaka kugira ngo nkwereke Scovia ibi bintu yinjiyemo agashaka kwinjira cyane mu bintu by'imyidagaduro cyane ko ari ibintu asa nk'ahatamenyereye gusa yego ubuhanga bwe turabuzi ariko nanone ibi bintu Scovia ashobora kubikoreramo amakosa cyane ko no mwiyi nkuru yakoze ya Rugagi Scovia yakoreyemo amakosa atandukanye ngiye kukubwira uravuze ngo harimo ubunyamwuga buke ibi bintu Scovia yakoze harimo ubunyamwuga buke nago nsuzuguye urwego rwe yego kuko Scovia ni umunyamakuru buri hari n'ibintu abantu bitiranya kuba Scovia ari umunyamakuru ukorera kuri YouTube ariko ni umunyamakuru wemewe na RMS kubera ko buri ya YouTube Scovia aba yarandikisha igitangazamakuru cye nka website sibyo YouTube ikaba ari umwe mu murongo w'iyo website ushamikiyeho yego ni umunyamakuru wemewe ibintu ngira ngo nkubwire rero uburyo Scovia yakoze ari birimo ubunyamwuga buke muri iyi nkuru Scovia yaravuze ati uwitwa Rugagi yaguze imodoka ihenze
Range Rover nabonye yarayihaye ngo ibihumbi magana angahe yarya ya rugaki yayihaye ibihumbi magana mirongo inani ibihumbi magana mirongo inani arangije aravuga ngo rugagi bamufungiye insengero kandi yaraguze imodoka y'ibihumbi magana abiri na mirongo inani akomeza avuga ngo siniyumvisha ukuntu umuntu ufite imodoka y'ibihumbi magana abiri na mirongo inani ananirwa kuba afite urusengero rwujuje ibisabwa mbere na mbere Sikovi yaravuze ngo urusengero rwa rugagi ruri imuhanga rurafunzwe ubunyamwuga buke bwa Sikovi rugagi nta rusengero agira imuhanga kereka nimba ari ndi muhanga itari yo mu majyepfo yego Sikovi aho ngaho warakuba Kigali ndufite mu ruhango sibyo urusengero rwo mu ruhango rwa rugagi turaruzi abenshi bararuzi rwose rango hafi no kuri gare yego cya ruhango nta rusengero tuzi ruri imuhanga rwa rugagi ahandi Sikovi ikindi kintu yakotoyemo ngo ni urusengero ruri muhanga ngo iyo etage ngo imbere harimo akabari ngo hirya harimo butike ngo hejuru ni urusengero nyine agenda bigerekeranya gutyo ese Sikovi nkubaze gato nk'umunyamakuru w'umwuga kugira ngo nkwereke ahantu wakoze amakosa gusa ya ni amakosa y'umwuga bigaragara ko iyi nkuru wayikoze utagiye kuri tere namabwire dore impamvu ari amabwire ibintu Sikovi yakoze nk'umunyamakuru wagiye kuri tere nta video Sikovi yigeze afatira aho hantu avuga ati turi ku rusengero rwa Bishop Rugagi dore rurafunze bimeze gutya nyine yinterprete iyo nkuru yiwe sibyo we yaraje akora ikiganiro nk'uko asanzwe abikora ikindi cya kabiri Sikovi ntago yigeze ubundi kugira ngo inkuru ibe iri balance ari nacyo kintu nakubyiye cyabuze muri showbiz nyarwanda dore ko abanyamakuru bose bigize nkafata ku mavuta basigaye bakora inkuru z'iruhande rumwe sibyo sibogamye ku ruhande rumwe none fata ntago twamubonye ariko mwibuka inkuru fata yigeze gukora kuri Bruce Melody y'abamotari none ngo babujuje muri bike ya urangiza ubunyamwuga bwa fata ku mavuta none ubihuza ute n'inkuru fata ku mavuta ubu ngo bakora kuri Bruce Melody nyere bya bine nyine ngo byo kuba waryifi ukavana amahwa hari uwitwa Discrema ari kigano yigeze gukora kuri fata icyumweru cyahariwe fata avuga ngo nta uvuga ninjye mu kanwa fata nawe asigaye akora ibintu iriya nkuru ubundi niwe niyo yahise murangiza twigarukire kuri Sikovi rero by'ubunyamwuga buke nari nkuhurije nayo makosa fata ku mavuta yagiye akora sibyo uwitwa Sikovi kubaho hantu utarahakoreye ikiganiro niyo kaba ka video gato ugaragaze nk'umuntu uri kuri tele yego ntago mu kiganiro cyawe ntago twigeze ubona uhamagara abahagarariye urwo rusengero ugira icyubabaza uti ko twageze ku rusengero rwanyu tugasanga babafungiye kimwe n'uko izindi nsengero zafunzwe zitujuje ibisabwa muravivugwaho iki ese bababwiye ko mu buri iki ese bababwiye ni iki muri gukora kugira ngo mwongere urusengero rwanyu rufungurwe ntabwo yabikoze nta nyiri ubwite niba banavuganye bivuze ngo inkuru ya Sikovia ntagira ibalansi kandi umurongo w'itangazamakuru bivuga ko mbere yuko inkuru uza kuyitangaza igomba kuba iri balance ukaba wabajije ku ruhande rumwe no ku rundi ruhande tujya tubona inkuru abanyamakuru bakora akavuga ngo twagerageje kubaza abahagarariye urwo rusengero badusubiza muri aya magambo wa telefone badusubiza mwaya magambo cyangwa se twagerageje kubashaka baratwihorera n'uwo twahamagaye yatwitabye asanze ari itangazamakuru araducararumira nta kintu n'iki na kimwe Sikovi yigeze akora kigaragaza ko iyo nkuru iri balance bivuze ngo we inkuru yakoze ni amabwire sibyo ikindi kigaragaza ko ari amabwire Sikovi ni muntu ki utazi gutandukanya muhanga no mu ruhango icyo kintu kinsubiza ni muntu ki utazi gutandukanya imuhanga no mu ruhango iyo uri kujya mu ntara y'amajyepfo ukirenga akarere akarere urenze winjiye mu kandi ubona icyapa kivuga tubahaye ikaze mu karere runaka cyangwa se nyine bigaragaza ubona ibintu byinshi bigaragaza ko winjiye mwako karere ubwo ni ibiyobora amaguru none Sikovi ntagazi gutandukanya akarere ka Ruhango n'akarere ka Muhanga wowe ukubyumva urumva iriya nkuru atari ibintu by'ibipapiro oya harimo utuntu twinshi bigaragara ko iriya nkuru ashobora kuba yarayibaze cyangwa se ashobora kuba yarayivuze
asa nkaho wenda ari ku breaking nk'ibintu runaka ariko atarajya kuri tere ngo agirute akora ubwino bwe bwose nanakubwira iki kintu rero bivugwa ko ni inkuru ntahagazeho ni bivugwa yego bivugwa ko abanyamakuru benshi hari abantu baza baturutse ku ruhande ntazi ngo ni bande ntazi ngo bikorwa gute bakabishyura ati ndashaka ko nkorera inkuru ku muntu runaka ese ibyo byari ko ibyo ni ibintu bisanzwe abanyamakuru bamwe barishyurwa aha akazaga harabikara umugeze runaka nge sinanatinya kuvuga ko inkuru ya Scovia uburyo ikozemo wagira ngo nawe yari ntago mbimushinje kuko ntabyo nzi ariko muri analyse zanjye kuba inkuru itagaragaza impande zombi kuba inkuru itagaragara nk'iyakorewe kuri tele wenda tuvuge ntiyabavugishije ariko yahageze sibyo nje mbona wagira ngo Scovia yarafite ikindi kintu apfa na Bishop Rugagi cyangwa se arundi muntu waciye ku ruhanda akegera Scovia akamubwira ati genda ashaka kunkorera inkuru kuri Rugagi cyane ko inkuru za Scovia uvuga ngo ari nabo pasterega nabo babashaka ihangana none se abapasteri kandi batamukunda intambara z'abapasteri ntago tuzizi n'amafaranga ubundi buri arekana nakubwira ibi bintu by'amadini uretse ko ntavugiye kuri iri dini rya Rugagi mvuza amadini muri rusange njye buri hari amadini nemera nemera katolike nemera islam nemera adventist nemera ADPR na EPR cyangwa se aya madini akubiye muri protest aya madini yandi yose aza ku ruhande yego ntagize iryo ntungurutoki abenshi ni nka business ahubwo nago nzi nimba leta yaba yarabahaye tine namba ngo basore kuko abenshi ni nka business rero birashoboka ko aba pasteri bashobora kuza bakinjirira Scovia bashaka ko bakoraho akora inkuru kuri Rugagi irwanya mugenzi wabo dore ko ibintu by'iyobokamana cyangwa se ibi bintu by'amadini byabaye nk'ubwami bwa cyangwa se bino bintu by'amayimpa yatwajyaga twiga bakakubwira ngo kugira ngo gana ibeho ngo nuko songa yabaga yaguye cyangwa se ngo mari n'ibi bintu kugira ngo idini rikomere bisaba kugusha abantu cyangwa se ukarokirita abantu yego icyo kintu nakikubwira ni nacyo kintu ngira ngo musobanurire yuko ibi bintu by'amadini kubera injyaburo zibamo cyangwa se amafaranga abamo niho haturutse za ntambara zabanje zikaza muri ADPR nk'idini rikuru nk'idini twafatiragaho icyitegererezo nk'abakristo niho hantu ubona ari Negahongayire arimo aragenda serera n'umukozi ngo yahembaga ibihumbi 15 ngo yamwibye ibihumbi 100 aramufungisha ariko se ubone nkubaze nimba uri umukozi w'Imana koko mani ufasha umuntu sinita yaho umuvanye umuhaya akazi umuhembye ibihumbi 15 ari n'umuntu wo guterana amagambo n'umukozi we mu rugo umuhembye ibihumbi 15 uzi umuntu uhembwa ibihumbi 15 bivuze ngo ku munsi abahembwa 500 bumva ubugome buri mwabo bakozi b'Imana ni gute ukoresha umuntu uhemba amafaranga 500 ku munsi ese ubundi ububona atakwiba nese umuntu muhemba amafaranga 500 si 15 se yahembaga Gahongayire yahembaga uriya mukozi ibihumbi 15 byakumarira iki nk'umuntu w'urubyiruko ariko se hananize njya numva muze abantu bafite ingo cyangwa se bafite abakozi bo mu rugo avuga ati niba umuntu ashaka kuba ba mu nzu yanjye akaba aryi wanjye aryi wawe akaba ari njye umumenye mu gihe arwaye nta kibazo urumva ikindi iyi wabo bagize ikibazo cyangwa iki ni njye ubitaho mbese bivuga ngo bezweze zose icyo kintu rekana nakikubwire yego sinigeze nkakora ko kazi ariko turababona abagakora hari n'amakuru tugenda twumva hari nibyo tuba tuzi waruzi ku mukozi wo mu rugo ni yamenye itasi bayimwishyuza muri Kenzi za Sanks akorera ku rega nusha kubikure kuri Kenzi nge mbara ko akorera Sanks ku munsi kuko si iminsi 30 se mwana uzanye umuntu uramwifuriza iterambere umuhembye 500 ku munsi hanyuma ngo azatera imbere noneho akwibye amafaranga ngahe ibihumbi 100 nk'umukristo kuki atamwegere ngo bakemure icyo kibazo cyangwa se babiganireho cyangwa se wenda ahamagara umuryango we bamwishyura ayo mafaranga amwirukana musezerera zanundi ahubwo ikintu nshaka kugira ngo nkumbise nuko ibi bintu by'abakozi b'Imana byajemwe amafaranga binabahereza umutima mubi ari nabyo ntekereza yuko Bishop Rugagi ari abandi bakozi b'Imana nimba ari abakozi b'Imana nimba ari abandi sinshaka no kubyinjiramo bamugambaniye noneho tuzi
imbaraga za Scovia mu itangazamakuru Scovic navuze akacitsaho abantu bajya bakigira ati nakanya impamvu twicaye hano ibintu turi kubivugaho nuko byavuzwe na Scovia rega Scovia ni brand nini mu myidagaduro mu Rwanda cyangwa mu bijyanye n'itangazamakuru Scovia ni brand nini ariko ibuka umuntu n'umukuru w'igihugu yikijeho muri cyagihe ahura n'abaye influencers n'abantu avuga ati ndakuzi igitangazamakuru cyawe njya nkireba ati njye ndebe inkuru za ajya areba ibiganiro bye bivuze ngo Scovia ni brand nini rero nimba mu bapasiteri barashatse kumucaho bakaba yenda baranamwishyuye ngo aze aharabike mugenzi wabo ibi bintu bishobora no kuhita birangiza kariyeri ya Scovia cyane ko Scovia amakuru ahari nuko muri gahunda ze harimo gushinga televiziyo sibyo ariko niko kuri niko kuri ako niba amakuru avuga yuko yamaze gusezera yaseze kuri BNB yego agiye gushinga iki televiziyo ye yego akajya acishaho birabiganiro bye ajya koraga ku Rwagasabo naba abanyamakuru ya Rockix bamukorera ku Rwagasabo Sport yego nabo bakajya bakorera kuri televiziyo yiwe bivuze ngo agiye gushinga igitangazamakuru cye kandi atangiye kwijandika mu nkuru z'imyidagaduro ubona zitari balance ubona zishobora kubizo nkuru unazikurikiranye neza iri nkuru ishobora kubira iminjaburo ibi bintu bishobora guhita bimwikira kariyeri ye nk'umuntu igihugu cyari cyaramaze kwizera nk'umuntu waruti wabaje inkoni y'icyuma nk'umuntu wateraga twe tukikiriza nk'umuntu abantu bose bafataga nk'icyitegererezo umuntu wese urenganye yaba ari uwarenganyije na Daso warenganyijwe na Daso yaba ari uwarenganyijwe n'umunyerondo yaba ari meya yaba ari gitifu yaba ari inde umuntu wese yumvaga ko ikibazo cye nikigera kuri Scovi bizamworohera kubona ubutabera siko byabaga bimeze yego none nimba atangiye gukora izi nkuru agatangira kuvuga ngo ibintu by'imuhanga kandi ari mu ruhango bigaragara ko atagera kuri tere none ikirenze ibyo mu nkuru ya Scovi nta nubwo tubona yuko ari umunyamakuru yohereje kuri tere ngo ajye gukora iriya nkuru hanyuma tuzi neza ko mwitangazamakuru ushobora kugenda wowe muhire ugatara inkuru ukayizana ari njye ugomba kuyipresenta wenda mu bantu sibyo mu gupresenta iyo nkuru mba ngomba kugaragaza ko ni inkuru ya Muhire Johnson muri gukurikirana mu ijwi rya Jane Promoter yego sibyo hari ibyo wabonye muri iriya nkuru nta na kimwe nabonyemo bigaragara ko ari we wayikoreye bigaragara nti se wayivuze nyine okay niwe wayivuze none nimba ari we wayivuze sibyo nyuma nta uko washobora kuba yagiyeyo kandi atari mu Rwanda nyine nta ka video wabonye ga trending akavuga ko yego okay kari aka video gasohotse n'igiye inkuru yasohokeye urabona ari bimwe ubwo nawe ushobora kuba ari nguvuga ngo je newe ndabe aba mu ruhango reka mubwira mfatire ka video akanyiriza mfatire ka video kaze ga confirm ibyo navuze ndakumenyesha ko ahubwo kari yagashobora kuguhita kagaragaza ko ibintu wakoze birimo ubunyamwuga muke ni gute ujya ko nzi neza ko n'abantu baba bafite indi social media bazikoresha bari za ruhango atari n'umuntu bakifatiye akavuga ati dore ngaha aha okay aho ngaho ugeze ku ngingo nashakaga ni gute navuye I Kigali nkajya kuri tere gukora inkuru nkava nta ni foto mvanyeyo sibyo ari amafoto yaho Scovia mu kiganiro yigeze agaragaza ntayo rwose nzi aha nkahava nta ni foto mvanyeyo nyuma kuko uwo nakozeho inkuru yaje agatanga igitekerezo cye akanyomoza nyuma nkazasohora kandi ka video haciyemo igihe ubwo ako kanya nibwo ubugiye kuri tere ese ako ka video ubuzanye kaba ari akamara iki oya ngenzi neza ko ari ukunonda ukora inkuru ariko wenda abantu bakunenga mbere byagega bibaho ku buryo umuntu akunenga avuga ati inkuru yo yawe nta gari balanced ariko usubiye ukayivugurura ukazana nibi none se cyangwa se ukazana inkuru nibuze neza ko uri umunyamakuru ko kubura itangazamakuru nago bisaba kugira ngo ube wararyize ubwo no kuri hurugusha ko wahugurwa ariko ukarikora kimenyetso cy'umwuga ibyo biremewe eh ushaka kuza ukazana iyo nkuru ukareba umuntu warigeze neza uzi kureba ibijyanye n'ama ethics yabyo ukavuga ati se ibi bintu urabona ino nkuru urabona iri balance yego ubona karava ati rero harabura amakara ariko se nanone utaragera aho ngaho Scovia ku rwego tumuziho yego ni nkuru asanzwe akora mu biganiro akora ubu nibwo yaba
akeneye gushaka umuntu umucekingira mu nkuru ze ngo ndebera ngo bimeze oya nase izindi nkuru ze hari umuntu uziceki hari umuntu yigeza azana umufasha kuziceki okay ubwo yaba hari abajyanyiro no muri DRC ikintu nshaka kugira ngo nkwereke rero iyi nkuru ni Scovia wayikoreye mwuko kuyikorera sibyo ahubwo Scovia we yabonye ko inkuru yakoze ishobora kuba igiye kumurangiza ishobora kugaragaramo amakosa y'ubunyamwuga buke mani Scovia ni umuhanga ndanamwubahuriya mubyeyi mu biganiro bye byose ni nacyo kiganiro nubwo yagoye igeze kuvuga ati hari ibiganiro ukora nawe umuntu yagushinjamo amakosa sibyo ibyo gye nta nibyo nzi ni nacyo kiganiro cyonyine cyambere mbonye cya Scovia kirimo amakosa n'umwana mutoye n'umuntu utazi iby'itangazamakuru n'umuntu utazi ibya social media ashobora kureba gahita abona amakosa none se ni gute ukora inkuru ntugire ikintu kigaragaza n'uko wagiye kuri tere bivuze ngo iriya nkuru yayikoze ari Kigali ngewe nkubwije ukuri gushoboka nta naka video twigeze tubona avuga ati nambutse nyabarongo ngiye gushaka amakuru kubivugwa ku rusengero rwa Bishop Rugagi ruherereye mu karere ka Muhanga rwafunzwe tumenye n'icyo rwafungiwe turebe nibisabwa kugira ngo rufungurwe cyangwa se tumenye icyo bari gushaka kubikoraho ako ka video ntako twabonye anagezeyo ntago twigeze tubona no mu kiganiro cye ntiyabahamagaye ntanubwo icyo kiganiro yagikoreyaho sibyo uretse no kuba taragikoreyaho ntanubwo yigeze afata amafoto yaho sibyo kabone ko nawe nta nubwo yigeze yifotoreza aho ngaho ngo anayipostinge byibuze ngufashemo akantu gato nyeka ko wenda kuba ibyo bintu bitarabikwakoze ntagari kamara kuba wenda yajya gukorenda iyo nkuru ngo yifotorezeyo nta kibazo ibyo wenda nashakaga proof zigaragaza ko yahageze ikintu gihari waruvuzeho ndumva atari na ngombwa kugira ngo agaragaze source y'amakuru ye nkuko wenda uvuze ngo wenda ngarenze ngo wenda nyabarongo bavuga ati ngiye hanahana kuko ushobora gusanga agaragaje suruse y'amakuru ye hakaba ari undi muntu ushobora guhita hamutanga agakora ya suruse y'amakuru icyo kintu reka nkwereke yego nyitangazamakuru biremewe kubika suruse y'inkuru yawe cyane yuko hari igihe umuntu wayiguhaye abatabano mu ibyo bintu bya social media sibyo ushaka kugira ngo unyine ahamane uburenganzira bwe ahubwo ukora inkuru nk'umuntu wahawe amakuru ariko se uragiye gafate nacyo byibuze uzabigaragaze kuko urumva Scovia ntago ntagagenda ngo akore bihite birangire gutyo nibinakora akabikora akabaho kweditinga nyuma yo kweditinga agafata umwanya ka prodinga byose ni umwanya ako ka video yaba yaragafashe ntagahari yaba yaragafashe nundi yari bari kukatacingamo bari mu editing bagiye kwa prodinga bigaragara ko yagiye yo nyine ntagahari rero ntagahari bivuze ngo ntaho yigeze ajye nge rwose nanabikubwire rwose iriya nkuru igaragaza ko Scovia ibintu wakoze wagira ngo ubundi Scovia ibintu yakoze hari ukuntu umunyeshuri mu ishuri yakoperaga agakopera n'izina rya mugenzi we Scovia ibintu yakoze wagira ngo hari umuntu wari uri kumudigita wari wamuhaye amagambo y'ibyo agomba kuvuga kubera ko biriya bintu Scovia yakoze iyaba ari umuntu wagiye kuri tere reka nkubwize ukuri iyaba ari umuntu wagiye kuri tere ntago hari kubura ikintu na kimwe ikintu nemera cyo nimba hari ikintu na kimwe Scovia afite kigaragaza ko yageze hariya hantu yakaba yaragishyize muri iriya nkuru nese za nkuru akora yagiye za DRC ntago tubibona yego nta nkuru yagiye akugura ati nageze aha ngaha bamfata aha ngaha banjyana aha ngaha kugera aho twagiye gukora ibiganiro byagenze gutya na gutya none se tuvuge ko yabyibagiwe se muri iriya nkuru yarabyibagiwe biriya byari ibivugwa wenda ni wamenya okay byari ibivugwa nta kibazo yego kandi ikindi kintu kirimo kiratera ibi bintu nzena nakikwereke urabona muri iki gihe business ntago zigenda ubucuruzi busanzwe business ntago zigenda niba mbeshya Scovia umbwire ntago nshatse kuhamamaza hariya hari ahantu ufite iduka ribamo ibintu bijyanye n'ibyo kwambara ntavuze simvuze na location yawe ndahazi sibyo
Scovi tutitaye ku bindi ubona business yawe igenda nkuko byakabaye bimeze niyo mpamvu rero nibi bintu by'amatorero cyangwa se by'amadini byajemo abantu babikora nk'akazi batabikora nk'impano batabikora nk'umuhamagaro sibyo yego nyuma yuko Bishop Rugagi hari ibintu byinshi yagiye avuga bikaba hari abantu yagiye hanurira bikabageraho sibyo wibuke na rya jambo nakubwiye nkakubwira ngo ikiboshwe mwisi bari aba bantu Imana iba Imana ibifite ikintu yabahaye umugisha cyangwa baba bafite ikintu basizwe amavuta ikiboshwe mwisi kibohwa no mwijo Rugagera avuze ati Scovia unsaba imbabazi Scovia age nakugira inama nubwo wanze kuzisaba yago Bishop Rugagi musaba imbabazi uba utazisabye yago naba big energy afite ku rubangana oya nta kibazo Buriya yago ni umwana mwiza ushobora kukubwira ngo zinsabe ntuzi musabe akanaheza sivyo kuko atari uguheza yago yakabaye yararekuye yakabaye yararekuye inkuru nyinshi ku bantu bitwa bafata ku bantu bitwa bayirene nabande nabande bari bose yabyiye kumusaba imbabazi ariko impamvu noneho Bishop Rugagi wowe Scovia ugomba kumusaba imbabazi ahubwo nanabikubwire n'abantu bakurikiranye iki kiganiro hano kuri Maisha Entertainment baze babikubwire impamvu ya mbere twabonye Dorimbogo twabonye Dorimbogo umukozi w'Imana amubwira akinangira akavunira ibiti mu matwi twabonye ibyamubayeho erega mana bari abantu nago bari bagenzi bacu bari abantu babafite izindi mbaraga ariko kugira ngo umuntu agere ubwo yitwa Bishop aba yararenze urwego rwa pastor kandi pastor ni umuntu uba yarejejwe sibyo ikintu kitwa kwezwa sinzi nimba uri kucyumva neza ni umuntu uba yarejejwe navuga nakumenyesha ko ari nk'umuntu uba warahawe ububasha bwo gutarura intama zazimiye ni umuntu uba warahawe ububasha bwo kuba ashobora kukuvuma umuvuma kuvumye ukagukurikira yego Scovia rero cabugufi mu mutima wawe nushaka kubanza ufata umwanya usenge ubundi uze kuri kamera kuko ibi bintu wabikoreye kuri kamera ntago nkubwiye ngo uca inbox y'umusaba imbabazi uca kuri kamera uzenye kuri kamera ukore ikindi kiganiro kivuguriza icyo wakoze uce bugufi umusaba imbabazi ubundi bitabaye ibyo wa mubyeyi we nkukarabiye imbere ibizakubaho n'akazi kawe umuvumo wabari abantu urakora kandi ikindi kirenze ibyo aba bantu si bagenzi bacu aba bakozi b'Imana tubona ntago bikuyeho yuko hari abakozi b'Imana b'ibinyoma sibyo nta nubwo bikuyeho ko hari ababikora nka business cyane ko nari no dini rya Rugagi ryagiye rizamwe amatiku sibyo agiye hazamwe amatiku bivuze ngo nawe hari abandi bantu bafitanye ibibazo by'ibiceri kandi ibyo biceri biva hehe mu maturu sibyo mu maturu nawe nawe nago naza ngo mugire inyange mvuge ngo nawe ninosa ngo arera arera ibyo ni ubizi we n'Imana ye ariko ikintu nge nshaka kugira ngo nkubwire mbere yuko abanyamakuru dukora inkuru mbere yuko aba influencer tuza tukavuga ibintu sibyo buriya uzi imbaraga Scovia afite mu itangazamakuru uzi ko buriya hari umukristo buriya Rugagi abishatse yari Scovia Scovia buriya n'amategeko ya muhana dore impamvu itegeko amategeko ya muhana bira ni nko kwangisha umuntu abantu hari abakristo benshi buriya Rugagi ashobora kumurega ati hari abakristo natakaje bitewe nuko kubera inkuru Scovia yankozeho zimparabika zidafite proof kuko muri iriya nkuru nta proof tubona ko ibintu Scovia yavuze akimara gufata mu ruhanga kahagira imuhanga ni ikibazo abishatse yamurega ntagiriya nkuru ifite proof akamuvuga akavuga ati wowe Scovia wanyangishije abantu nese nimba hari umukristo wasengeragayo muri rubanda rugufi warabagumuye wajyagayo agatu akitangira amaturo biraza gutuma atekereza avuga ati ariko wa mugane ni gute urusengero dusengeramo barufunga ngo ni rwujuje ibisabwa nyirarwa agendera mu modoka y'ibihumbi 200 by'idolari aho si ikibazo ubishyize mu bitekerezo urumva atari ikibazo nawe ariko byaguhwitura da byagukangura yego
ryaturo namuhaga nakongera kuri muha waba ryifunzeho gute ku rusengero bavugaga ngo tugiye gukora ibi bintu mu nsengero nyinshi niko bigenda abakristo tukitanga pasteli nawe akitanga mu buryo bwo kutwunganira ariko ibikorwa twabikoze nk'abizera nk'abantu bashyigikiye umurimo w'Imana nyuma tukaba twaje kubona amakuru yuko amafaranga dutanga umushumba wacu ayashyira mu nyungu ze cyangwa se z'umuryango we kuko uri yaba ari umutungo we ku giti cye sibyo hanyuma bikagera ubwo urusengero rwacu barufunga hari bibura kandi twakabaye tubifite ahubwo yarabishyize muri gahunda ze ku giti cye bivuze ngo aho harimo kugumura abantu kugumura abizera cyangwa se abakristo bande ba Bishop Rugagi kandi si nabo bo mu ruhango gusa nabi Kigali byatuma bakanguka cyane ko Rugagi afite bivugwa ko afite insengero nyinshi no hanze y'igihugu urumva bivugwa ko n'igihe yari yaragiye muri Canada yashakaga gutangiza iki urusengero nabandi nabo bagahita bavuga bati ni gute dutanga idolari ryacu dutanga amaturo I Kigali mu Rwanda insengero bamufungira ko dushimye wenda rwa hano rwujije ibisabwa ubwo ndi kuvuga wenda nk'abaturage bo hakurya ariya mu bihugu by'isezerano nk'uko habari konekisiyo ukeka yuko bo badakurikira social media banabikurikira kuturusha ndanakumenyesha ko aya makuru ushobora gusanga banafite ubwino twe tutazi sibyo bigatuma bakanguka nimba umuntu yatanga gituro ry'igihumbi cy'idolari agahita rikenyereraho si igihombo gikomeye none urumva Bishop ashatse atare Gascovia yego uretse ko nk'umukozi w'Imana na Scovia nk'umunyamakuru w'umusini bakegeranye ibi bintu bakabikemura bitabaye ibyo Scovia iyi nkuru ishobora gutuma urwego rwe rusubira hasi n'icyizera abantu bamugiriraga kandi kindi nta kintu burugagi yakora ngo akure abantu mu bitekerezo ko amatura abona aya spendinga mu bikorwa bye ku giti cye niyite kuri rwa rusengero abaturage basengeramo kandi aribo bamuha ayo maturo bivuze ngo biratuma bamutekerezaho uko byamera kose hari n'abadashobora kugaruka nimba hari abadashobora kugaruka rero bivuze ngo byaturutse ku nkuru ya Scovia yego bivuze ngo Scovia yabaye ikibazo kuri nde kuri Bishop ariko nanone twibuke ko uyu Bishop nawe atari umutagatifu twibuke ko uyu muntu atari umutagatifu yega na mutagatifu mu nkuru zagiye zivugwa mu idini rye cyangwa se ku rusenge mu nsengero ze hari abantu bagiye bagirana ibibazo by'ibicere sibyo nanatekereza ko si uko guceceka ngo areke Scovia byamunaniye ubundi byashobokaga ko nk'umukozi w'Imana anicecekera ibi bintu ntabivugeho ariko kubwo kurengera inyungu ze kugira ngo akipinge image y'idini rye cyangwa se y'urusengero rwe yinze kugira icyo bivugaho cyane yashatse kugira ngo abivugeho gato agaragaza ko Scovia yamusebeje ibintu yavuze atari byo ariko nawe ntiyashatse kubyinjiramo cyane ndakumenyesha ko kare gato yashatse kugira ngo abivugeho nakakwereka ko nawe yabonye ko nawe azi imbaraga za Scovia kwari nko mu buryo bwo kugira ngo akangure abantu be cyangwa se abahumure bira bintu babifate nkaho ari amabwire cyangwa se ari akagambane cyangwa se abifate nkaho ari ibintu byo kumusebya atari byo sibyo ariko nawe azi imbaraga za Scovia kandi nawe arabizi ko hari ahantu yinjizamo agatubutse nubwo ari umurimo w'Imana tuza abantu benshi yafashije yahinduriye ubuzima sibyo tuzi ibikorwa bye byinshi yagiye akora ariko turetse nibyo arabizi neza ko ashobora guhita atakaza abaturage nkuko nk'urugero rutoye mu gihe yago avuga kuri Sabe sinzi ako kantu kara trainings aha basubscribe kuri channel ya Sabe bavuye kuri miliyoni n'ibihumbi 19 hari bakamanuka bakajya kuri miliyoni n'ibihumbi 12 sibyabayeho gato byabayeho Bishop nawe impamvu ibintu yashatse kugyangaza abivugeho yavuze ati nanjye abakristo banjye bashobora guhita bamera nka kuri abasubscribe bo kwa Sabe bagenze kubera yuko imbaraga za Scovia uretse kutamugereranya na Big Nelson sibyo
bishobora guhita bimuha kuko Scovia nawe numwe mu bantu bizerwa numwe mu bantu bafite abamukunda benshi numwe mu bantu bafite ibintu bakoze mu gihugu bikagirira akamara abaturage ubuvugizi yagiye akorera abanyarwanda butandukanye bayari baragiye barenganywa n'ubuyobozi yabo bw'imidugudu yabo bw'imirenge yabo bw'iki numwe mu bantu bakora inkuru umuntu wese akayire inkuru ya Scovia ntago ushobora kuyireba amasegonda ngahe urayireba ukayirangiza uko byamera kose yego bishatse kuvuga ngo ibi bintu nimba tabiretse bishobora no kurangira na ya televiziyo ashinze ibuze abantu bayikurikirana bya bintu byose abantu bose bamufataga nk'umuhanga bibaye imfabusa kubera inkuru ntoya nakita yuko irimo ubunyamwuga buke mwabantu ntago mushinja ubuswa mu nkuru zo yego ahubwo ikintu nemera mu nkuru zose yakoze iyi ngiyi niyo nkuru je ntemeye yego tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu urabona hakwiye gukorwa iki kugira ngo bino bintu birangire hakwiye gukorwa iki ahubwo reka dufate umwanya dutohoza amakuru menshi muri ibi bintu by'abakozi b'Imana kubera yuko ndakumenyesha ko naje kumenya ko habaye amakorali zino za healing na hehe na hehe ese uziko muri aya madini abakristo benshi barokiritwa yego baba kobwa baba basirimba neza n'abasore warubizi ko barokiritwa oya nibyo barabara batwara ndakumenyesha ko abantu benshi ibi bintu babijemo nk'akazi ibi bintu nta n'umuhamagaro wabyo bafite ntawe ntunze urutoki sibyo ndakumenyesha ngo ahajya abantu benshi nabo bahita bahajya yego ariko hari abantu tugendera mu kigare twebwe nk'abakristo icyo kintu buri abakristo bajye banahumuka bamenye ubwenge hari abantu tugendera mu kigare nkajya gusengera mu idini runaka ngo kubera ko ngo barahanura bagira gute runaka ngo niho nasengera ariko wibuke ko wa mucuranze w'urusengero abafite sarera ahabwa wibuke ko ngo acuranga hano agacuranga nahari naragazacuranga n'ikimenyimenye mu nsengero nyinshi iyo umwanya wo gusirimba no kujya gute bivuye wajye mu mwanya w'ijambo ry'Imana nusanga umucuranze atari hanze cyangwa atagiye uzantera amabuye ikindi bano basore baba bitarutsa kuruhimbi na hehe bikaraga bazi gusirimba neza bameze nk'utu n'udutambaro bihanagura ibyunzwe n'iki abenshi bari aba barafashe kare kiritomo bano bakobwa bamajwi meza abenshi baba barafashe kare kiritomo nakumenyesha ko tuzafata umwanya ku makuru make yangewe mfite nawe ushaka ni nanjye nshaka yandi tuzi ibi bintu by'amadini tubyinjiremo gatoya urebe ubusambo bubamo mu bapasiteri nase ntago ujya wumva abapasiteri bashwanye nase ntago baba bapfuye iki se n'umukiriya baba bapfuye se wenda ngo yaje kugurira mu iduka ryanjye uramutangira ahubwo araza yamara kumenya yuko Jenny mu itorero cyangwa se ku rusengero nsengeraho rwo kwa Maisha wenda nta kintu bampa ndi umukristo usanzwe kandi akabona nzi kuririmba agahita nkubita kare kiritoma gake agahita aza akangira dirija wa worship team yiwe yego maze noneho nanjye si ukwikoza ibicu koko nkajya ntaraka nyuma y'ibyo abakristo iyo baje bakabona nabaryohereje nyine bishimye bakavuga ati ahantu hari amavuta yego wa wundi waje azana n'undi sibyo cyane yamara kuzana n'undi uzi ikintu gihita kibaho nuko abakristo baboneka mu nsengero cyangwa se ku madini nyuma y'ibyo uzi ikintu kibaho biza kurangira ahandi bamurokirise bamara kumurokirita akagenda nyuma yo kujyayo nawe arahindukira agashaka abandi ibi bintu ndakumenyesha ko byinjiyemo amafaranga ahubwo nge nshimire na leta yabonye yuko hari amadini cyangwa se hari insengero zimwe na zimwe zigomba gukurwaho hagasigara insengero nkeya zifitiye igihugu akamaro zifitiye akamaro sosiyete nyarwanda ampana ibintu byo kuvuga ngo umuntu avuye mu rugo agiye gusenga nimba yakoreye ibihumbi bitanu byiwe ku wa gatanu cyangwa ku wa gatandatu bitewe n'umunsi azajya gusengeraho nimba ari ku cyumweru nimba ari ku isabato nimba ari ryari bya bihumbi bitanu yakoreye ugasanga mu rugo yahashyemo ubunyobwa bw'igihumbi nibwo yasigiye abana n'umugore cyangwa se niba ari n'umugore nibwo yasigiye abana atuye ibihumbi bibiri na cya gihumbi yasize cy'ubunyobwa asigaye ibihumbi bingahe bibiri ubwo bitatu ntibigiye hanyuma ibyo byarangira agahita afata bya bihumbi bibiri byasigaye mu ituro rya kabiri se ari insengero ziturisha kabiri
no mu no kuri mokashi baragusa no okay none se nta mu pastor wigeze kubona nta ka video kigeze gucaracara kavuga ngo ndabahanurira mukandya nago urajya ngo mbivuge ko ari papa king ntabyo wabonye nese ntabyo wabonye ako ka video ntago kacaracaye ku mbuga nkoranyambaga ngo ndabahanurira mukandya mwarangiza mukagaruka ubwo se yarashatse kuvuga iki ntaho bitaniye no kuba umushersheri wa hariya mu mujyi yagushyira umukiriye ufite iduka cyangwa ukora ibi yamara kugura kaza akakubwira ngo mpyeteshe nteze si byo nyine ndabahanurira mukandya muhereza umukiriya yagura ntumpyeteshe njyawo je nuko mbisanisha ninjyawo n'ubushersheri none se nta madina mwe namwe ntashatse kuvuga uretse ko nana bavuga simbazi se usanga mu nsengero bagasenga bagasenga byageramo hagati agatanga limite ngo abantu bashaka ko mbasengera ngo bibihumbi 30 muze mbasengere nyuma kongeraga bibihumbi 20 mutambuke akagenda ashyiramo limite ngo abantu 10 bafite ibihumbi 30 baze mbasengere ngo abantu 5 bafite ibihumbi 10 baze mbasengere ubundi uwo ni umuhamagaro uwo ni umukozi w'Imana cyangwa ahubwo ninda nini yaje mu bantu bitangira byitwa ibyumba by'amasengesho byamara kwitwa ibyumba by'amasengesho bikarangira babyaguye bakabyita iki insengero zabaye ngo zashyize niyo mpamvu ndi ku ruhande rushyigikira leta bivuga ngo hasigara insengero nkeya zifite umumaro ampane ibintu byo kuvuga ngo akabari gahombye hano nimba akakabari gahombye kajya mu rusengero undi agahitaza bagakuramo icyumba bagashyiramo urusengero bakuyemo icyumba bagashyiramo intebe bakakagira akagaridiyeni k'abana ko aribyo byagirira umumaro igihugu n'abanyarwanda tukava muri ibi bintu abazungu bashe bakadushyiramo bakatwubakira insengero nyinshi biwabo bakiyubakira inganda ariko ibaze mu Rwanda hari inganda zingana n'insengero ubuse hari umushomeri wakongera kuba Kigali nongere mbikubwire ibi bintu by'ababasteri n'ibiki birimo injyaburo ntekereza ko na Scovi iyi nkuru yakoze kuri pasteri Rugagi cyangwa se Bishop Rugagi bishoboke ko ari abapasiteri bamuhaye amakuru cyangwa se ari abandi bantu bamuhaye amakuru ntago nabihamya sinari mpari bayamuha ibyo ndabyanariza nkurikije inkuru ya Scovi nk'umunyamakuru w'umusiniya wakoze inkuru ituzuye sibyo biragaragara ko hari abantu bashobora kuba baragiriye Rugagi bagashaka guca kuri Scovia nka brandi nini izavuga ibintu bigatuma Rugagi abantu bamuvaho bakavuga bati adukorere iriya nkuru je reka iyo nkuru tuzongere tuyicaro tuyinonosore neza tuzane ibimenyetso byayo ndetse nabo tujye tunavuga n'abantu tunabavuge no mu mazina yega muri imisi n'ukuvuga abantu ukavuga n'amazina yabo wa mugani wa pundite tukajya tuzana imibare n'ibimenyetso yego reka rero tuyumwanya tuzongere tuganire neza kandi wakoze kwitabira utumire bwacu bigano byo nakagaruka so ndagushimiye kandi nshimire rero n'abantu bo kuri Maisha Entertainment bakomeze bande biryisho izisho ryiza baze batu blessing bakurikirana ibiganiro byacu ariko by'umwihariko ndashaka ko tuzaza tukitsa ku bunyamwuga buke buri mwitangazamakuru naza nkakwereka nk'uburyo umunyamakuru twafata ku mavuta yahanutse yarindimutse wibuke yafataho kuri flash wibuke yafata wagiye kuri za 3D na hehe urebe urwego ari uyu munsi ndashaka ko nzaza tugakora isesengura mu banyamakuru kesi ya Yago buriya ntago yarangiye nje hari amakuru nshaka ko nzaza tugasesengura y'abanyamakuru yagiye avuga ngo bansaba imbabazi n'ibintu yari yarabakoreye n'ubugobe bamukoreye ariko ikirenze ibyo bakomeze bakurikirana ibiganiro byacu badukunde amakuru yo turayafite menshi cyane by'umwe hariko nubwo twavugaga ku bakozi b'Imana ibintu bya showbiz ubundi niwo murongo wacu twimenyerereye ibi nuko ari agaciyemo nk'uko iyi nkuru biri trend kugira ngo n'abakunzi bacu nyine bamenye aho ibintu biri kuva naho biri kwerekera ibiganiro byo nakagaruka thank you so much